Wese kutamzari. Ntako ntako ntabanagize. Sumana. Ndashaka mama. Ushaka mama. Ushaka kwitahira. Wahaze neza. Wahaze. Ngo je ndusezere. Papa bye. Ngwino twigendere. Ba. Mama ariko? Mama mwa. Wimena umutwe. Cyana cyagasha mura kinyita papugute kumundi cyana ukinsenyeye Ese nka uri kumara iki hano? Nge ndimo ndakubaza uri kumara iki ahangaha urinda naho usinzirira kuri iyo ntebe. Kuki utakurikiye mwene nyoko? Nge nagize ngo amutwaje ibikapu. Uri gukora iki hano? Ase ubundireka ngiye ngubira ikintu kimwe. Hano si iwanyu, sibyo? Nange hano si iwacu. Hano ni kwa Birasa, urimo uranyumva neza? Kandi Birasa ni umugabo wa mushiki wanyu. Ubundi se utekereza ko wowe ndusha agaciro hano muri uru rugo. Cyangwa uri kubona wavuze nakwihoreye. Uri kumva uri umuntu ukazi cyane. Ngo iki? Gusa iki tumvise ni. Nkurusha agaciro so urabona wowe uri uwo kwigeranya nanjye. Banza wireba ariko. Ihere ku birenge ugeze ku mutwe. Usibye kwa kicumbi umuntu w'umusore nkawe. Unanirwa guhaguruka ngo ujye gukora. Unanirwa guhaguruka ngo ujye kwikodesha. Urase wowe nigeze ngusaba. Uri none icyo maze hano iki? Aramavuta nigeze ngusaba we kwisiga. Icyo maze hano iki? Urabona imyenda ari wowe yinyamitse. Uzumbwira ngo ngenda gusaba ndagusaba. Urugo ngiye nasigariye mu mwaro uriko nyumva neza aha tari ngiye mangomba guha mubera ahubwo uri hano hanze no rombashije kumirwa wasigariye mu mwari se Birasa n'umutinganyi abaye umutinganyi noneho wigize neza wimejeje neza uje kumubera umugore se cyangwa uje kubica hanga usigariyeho mushiki wawe nkande ugiye kujya usasa ugiye kujya uteka noneho bibashije kumvikana Numutinganye? Urumva se bibi? Ndi kukubaza numutinganye. Si musaza wawe se ngiye umuzi kukuru. Kugira ngo mushiki wajye nde uvuga ngo uramusigariyeho. Musigariyeho nyine? Uje kumara iki? Nje ndakora ngiye nabikora. Eh? Urumva se birenze aho ngari ibi. Ibyo adakora wabikora? Nabikora nyine. No mu buriri uzabikora? Ugiye gusasa, ugiye guteka, ugiye gukora. Nasasa nyine, gusasa se urumva birenze. Sasa na sasa. Umva reka nkubwire, sibyo? Ubwire ibi cyari. Urakira n'iki putazi? Nakubwiye ngo wagakwe kuba wakurikiranye nawe ko musaza wanjye si umutinganyi urimo urabyumva cyane uzi wishaka kunganga sibyo unzi wiki muzi wiki muzi hubuga gusa se niki kindi wowe ubona na urimo urazunira amagambo urabona ari kintu akuzi ninjye ubwira ni wowe ninde se ninjye uri gusubiza urabona hari hano hari igipupe gihari se ninjye ubwira ngo uzi hubugambo ngo uzi hubuga ubuga gusa saho ariko none aka nakumira igisigaye rero usigaje kuzankoza urutoki mujisho ngaho se Usigaje guhaguruka kankoza urutoki mujisho nicyo mutegereje ahanga. Urimo urasa gutyo surabona ibyo byanganga ngiye. Eh? Urimo urabona ungana gutyo kugira ngo wanganga. Urabona wowe wanganga? Wakora iki? Nakora iki? Wese wakora iki? Urica ni ibyo bazo nyine nje kwa muhana mu rugo. Ariko ari jya gafaranga kazaboneka mu gihe cyose. Ibyo byizere byabihoraho bitajya bishira. Igihe cyose wamaze uri muri ibi ngibi. Reality. Nu. Confașe cu ce mă ceva zice mărgea. Care nu mă gureva? Care nu mărgea cu tavan în bavare? Tavan în bavare? E sau în ari în bavare? De mana ură rângere.
Ntabwo kuba ninjiye gusa musaza wanjye ubufasha kuba inzu yarigeze kwishyurwa kandi nta mafaranga nari mfite, ndavuga reka mbagane ndi gukora ikintu mwamarira. Gusa nabona ko nawe ari kunsubiza. Ibi nibyo byo nakubwiye nawe nabyo muri no rugo. Nta jambo nyigira, urumva. Uba hari agakubwazanye angaha, abesheje angaha, kirirwa karya karyamye gusa nta kintu gakora. Amafaranga yose ngo arimo aramugura ibigoma, ngo arimo aramugurira ngo ibyaha byo kuzariramo umwana utazi amavu n'amavuko ye, tutazi n'aho yaturutse. Ubundi nasanze kubara. Uriya wasanga arimo aramwigira ari hanze. Kandi niyo mpamvu amafaranga yose arimo arakoreshwa bamwitaho kugira ngo bizagende neza, akaba ariyo mpamvu ntacyo na kimwe nabona mu mitungo ya musaza wanjye n'umugore. Ushinzwe kumenya ukuntu imitungo yanga ikoreshwa. Ntabwo mutinze pe. Mwese ubu uzateka isombe ryawe? Ejo mu gitondo nzayiteka. Sha abakozi basi ko mu mwanaruka? Uzagaruka kunsura? Uzageza kunyisurira si byo? Uzaza? Ryari? Uzagira akamama urushyize kunyisurira? Sha ntabwo akunze kankanirije n'akara keza. Yego sha azaza kubaza. Sawa rero mesi. Buka, genda mu nzu ndaje. Nk'ibi bishatse kuvuga iki? Si wagiye witonda. Nk'ibi bishatse kuvuga iki? Ibiki se? Uyu mwana kumufatwa mu murezi wanjye ugira ngo ushake kukwerekana iki? Ushaka gusobanura iki? Si umwana wawe. Ariko ugira mu mutwe cyangwa? Ni umwana wawe agomba kugusura akamenya aho papa aba. Ariko iyi imipangu yawe ubundi ngo ikintu ushaka kugira ngo iki? Ushaka kunsengera wowe? Ubu se ninde wigisha umwana kunyita papa? Suri se? Ibyo ntabwo twumvikanye kubimubwira akanyita papa imbere ya mama umwari. Uzamushakira undi papa we rero niba udakeneye kwitwa papa we. Ngo hangahe ibintu biva mu nzira. Njye sinshaka umwazanye kunyita papa. Uko nyumva? Sinamushaka iwanjye mu rugo, sinshaka umwana mu rugo wanjye, simushaka. Uranyumva neza? Aje ahubwo ko azajya ahahora. Ariko urashaka agatwe kanjye? Ni amafaranga nshaka. Umwana n'uwawe ugomba kuba proud yiwe. Ariko ntibingire n'ibiki koko mwana yanjye. Ese ubundi uri kunshakaho iki? Uri kunshakaho iki? Gasha mwana ntahari. Umwana wagukumbuye aba akeneye kukubona. Ahumba se ahumba nk'ibikesha tubinakumbura. Hafite nyina. Ahubwo Imana ishimwe kuba wahamusanze. Byari kumbabaza iyo uzi ugasagara. Ufite ubugome. Ufite ubugome nk'ubwa shitani. Ahubwo ufite burahagije. Muri make ngenda mushushanya na mama mwari urumva bya bigushimishije. Ugabanye niyo. Ariko singabanye ngabanye ijwi iki cyane gucyo kibyara kiko kunyita papa ngende papa we. Urukundo cyo umwana. Urukundo cyo. Imicumi bugende umutoza ntabwo ujya nyita ntabwo ushobora kunyita tonto cyangwa akanyita. Nimo kunyita papa. Ntabwo ashaka ibintu wamubwira akaya ariyo nyita. Kuki umubwira kunyita papa? Wane nda sutambona. Nasi byo nyina gutenda nkubwenge ngo umwana wanyite papa. Ngiye gushaka gusenyera umuntu kuko ushaka gusenyera umuntu no gusiga umuntu isura mbi muri sosiyete. Bisuko imbyo kumurabika muri sosiyete. Isura mbi usanzwe ufite isura nziza ubundi. Ahubwo nawe wiciye amateka. Umunsi nakumenye njya mu bitaro ngo ubwo bakabari mbanguye umuseru ugize n'Imana kandi ndagura nawe. Biri bibazo byose uri kunkurira. Nge nagusohora ahangaha. Ni nabyo ndi kukubwira ngo uhaguruke ugende. Ndati ntabwo mpagurutse. Ntabwo mpagurutse. Ntabwo uhaguruka. Dore ndahiciye ndanaharara none. Ndavuze ngo haguruka ugende ukurikire mushiki wawe. Ndavuze ngo nago nahaguruka uri ndundu mbwiye ngo mpaguruka. Haguruka. Ndabyanze. Va kuri iyo ntebe. Latifa. Haguruka. Ndakumva mubwiye. Ehe. Uburese nyine umva mubwiye. Ngiye usibye no kubona avuga ngo nagukubita cyangwa nafata ikintu nagucira igiti ngiye nkagukubita. Senjya ndwana n'abagore, sinjya ndwana n'abakobwa. Sibyo mbabari. Nanga gasuzuguro kuva ku musatsi ukageza ku mano. Uri kunyumva neza? Uri muranyumva? Aka gasuzuguro ni amasosi mwirirwa munywa, ni amaji mwamaze muri frigo, ni imyenda ugurirwa na Birasa buri munsi niki? Urahaguruka kunkoraho? Nta sori wowe nkavuga ukansubiza. Nkavuga ukansubiza. Nasori yango mbiki. Ariko ubwuragira ngo njyewe ndavuga muri ubu kansubiza. Ntakurekuye wakora iki? Ndabara gatatu. Ngo nguki? Ndabara gatatu. Umva reka nkubarire. Rimwe. Dati, kabiri. Gatatu nakubariye. Dati wandekuye. Kora. Kora ibyo ushaka gukora. Dati wandekuye. Mama!
umuntu mujye munize. We wagicuke. Genda kunize. Ntabwo munize bigeze. Umuntu mukuzike. Umuntu twaturimo turatunga nasanze nica hanga. Hacya ngo witwahire. Ngiye gufata umwana kwikoroka umwana ukamuzani wanje, umwana akazi wanje katanyira kunyita papa mu rugo ahantu ba mama. Asubundi reka umubwire. Ubundi kuri kundenganya, mama umwari yaje kundeba. Abona Lucas aramubwira ngo azamusure. None sinari kubyanga. Aribwiriza aravuga ngo arashaka gu None nago nari kubyanga. Munya ibintu uri kunkura ntago ari byiza. Ndi kunkura wagira ngo meze nkugambire kunsenyera urugo. Nabyo ngambiriye. Ese undi kwambeshaga ngo nta sido ufite. Ni gute gashamura yabarwaye sido ngo batayirwaye. Nge ndi muzima ari. Uzaje icyo kibazo uzaje kukimubaza. Eh. Urwaye sida? Mu gashamura rwaye sida wowe ntayirwaye. Kandi gashamura bayimusanzemo. Wowe ntibaye gusanga. Uzaje yayikuye. Ewe wayimuteye. Nimba utaranayimuteye. Ugo yarayiguteye ariko ubwo nawe urayifite none urimo gusezerera uragira ngo umwana wawe uzapfe umwana wawe yamaze kumenyana no muryango kwa Rudaviko kuko uzi ko wowe na gashamura muzapfira rimwe mwese murwaye sida muragira ngo nimumara gupfira rimwe umwana azabona haza guteza ubwega none aho guteza ubwega nta handi ni kwa Rudaviko yese undi ibyo byose uri kubivugira iki mwagiye mubyara abana mubashe kurera wowe ujya kubyara hanze warangiza ukajugunya ukumva ko bizagenda gute mujye mubyara abana mubashije kurera kugira ngo nawe uravuze n'undi munsi arambwiye ngo banza wumve icara hano kubana bangaho arambwiye ngo wa uratinya kukamutira umwana banza wumve ukuntu uyu murengo ufite aha ngaho yavuze ngo icara mwaje kuza banza wumve ukuntu bigenze yaramfashe aramfashe arimo araza ntuko Gasopo ni kindi gihe. Gatifa aririza akazana marabata. Urana maraza. Wowe nta nisomo cyo kwumva. Ni igiki wowe? Reba ukuntu mugize. Reba ukuntu akunzera ati. Kora ndamuramo. Hasa bibi nibyo ari marije. Yese nkoze. Ndakwiyamye. Uyavuna umuhakogezwe ndi mu rugo. Aha ni kwa musaza wowe uri igicyaha. Nta kintu giye mugize. Wakora icyaha. Bibi nibyo ari marije. Kuzuza wese gusa no kurya wamara kurenga ukaza kurengerwa ku mwana wawe. Hali sodi. Bubu bwambere nuganyuma. Ibindi bintu byari marigira nta kintu. Ariko ni gute umuntu ungana gutya kugira ibintu bimeze? Dati ntago ari wonsanze hanga. Umuntu ungana gutya. Ni gute umuntu ungana gutya ashobora kwiriza amarira kaza? Ayi. Dati ntago ari wonsanze hanga ukaza mu hamagara. Ntago ari wonsanze mu hamagara. Murari wakinjije. Nu am văzut. Umutungu wose twashaka cyangwa washaka. Yibura nibe nabandi baravuga ngo umugore yagiye kuvanga umutungu asana mare yuzuye amasani n'amakanya. Wowe wazanye iki kugira tuvange? Iyo muri gusazana se bakubwira ibyo uzazana. Cyangwa bakubwira ibyo wasanze cyangwa ariko nawe mu bwonko bwawe ugomba gushyira mu ndangagaciro ukavuga ati uyu muntu ibintu twasezeranye byo kuvanga twavanze. Nge nawe twavanze. Twavanze amaraso. Amaraso se byibura yabyaye. Ko numva muri urugo se bikomeye. Ceceka we ntabwo ufite ijambo mu rugo rwanjye. Urumva? Mu bantu kwire gusubiza ntago kwire kunsubiza. Ntago umuntu w'umubyeyi akavuze gutyo. Ariko zigiye kusuzugura. Ise ni gutyo wafashe umugabo wawe yuko iyo nyiri urugo avuga.
Mai rău cum unii fătura un an de miza, o zi când îi năcam. Nu am unii jumora nici n-am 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 unii jumora nici Bro, birandenze. Ngo abashaka kuvuga ngo imbwa zikabwejagura. Iryo ni jambo ukwiye kumva mu twawe wowe ugakomeza. Aho nyine mbira wewe. Shira amaboko hasi bro. Ukura amaboko mu mufuka ushaka ibyo ukora. Uve muri ibi ngibi. Nese umugore azacanga kugire gutya. Musaza wawe ntagarimba mukunja kunjura yo kajya muri aka gaga kumucyure. Wiki. Demo perestira gutya. Kweri. Yakurase. Ndekuririkiraho. Hano si muri banki waje kubikuza. Cyo nicyo cyambere. Icya kabiri. Musaza wavuga ko twavanze imitungo. Tutayivanga se nako twasezeranye. Mubaza umusa yerukira gutangira hiposho. Nusanga byibura. Hari amasaha birashize aritanze. Ndari guha ujye kwishyura iyo nzu. Hari amasenge gena. Ari ku rugo. Urugo rufashwa n'abantu babiri. Apana umuntu umwe. Uwo umwari uri kuvuga ngo nazanye hangangu uri kurya kama. Ari kurya ibyo wahashye? Ese uwo mwari ari kurya ibyo wari? Ibyo wamurengera bigezaho. Ibyo dupfana ntibikureye. Nange sinigeze nkubaza isano ufitanye na musaza wawe. Nge nigeze nza mu gisekuru kiwari. Ndi muramukazi wawe. Ariko muramukazi bose wawe bestere. Ushobora kwaguma ukagenda. Ndasora mwirukana ari wawe. Oya ni wawe. Kuko nuno ntagenda nuno nange nakumvuza nange. Ariko ubundi wowe wowe na mukanda kanda. Ibeshe. Nyine be. Unangwa se muno muri mu. Ibeshe. Oya ibeshe. Kashora kubita mu. Ibeshe ariko. Ushiki wawe. Ariko se nakudihagira no mukanda. Ariko se rwose. Rwose siki. Nakomeje kujya kubyigura kugeza imageragere. Ngahujyaye. Ndema urari. Wabashe impungure se. Ngoje nuno uyamumene urere. Kandi zakugita mugore. Niko hirwa ufe kina bari abagore. Ese we ntabwo uzijwe sanga bibaye. Ratifa sa ansanze hariya nicaye. Yini nicaye niturije nta n'ikindi kibazo mfite aza nera hamagambo aza nkora mu mutwe aza mbwira ibigambo byinshi ariko hirwa naho nakumvaga ariko kuki umuntu avuga nako kamusubiza ese bora bagurura abayobaye koko mu byukuri ku buryo avuga ijambo nako kamusubiza irindi ase clarika nkubwira ngiye uri ikintu meze ire ikintu ngana sibyo ndo umuntu w'umugabo ngiye ngende nicare hari umuntu aza ankurura amatu ku muntu nkubita inkonje umuntu akora iki ceceke ngo ndimo dacece kuya gukurura bigutwaye iki kuya gukurura bigutwaye iki ngo iki bigutwaye iki uzi ko ariko no gukubita umugore ari ikintu kibujijwe muri leta uzi ko birashobora no kwitatsa akakubeshya ngo umufashe ku ngufu kandi bakagufunga burundu kandi urengana ibyo ngibyo polisi yabikurikirana umuntu baramupima bakamenya niba ari byo koko ibyo ngibyo ntago ari ibintu umuntu agikinda urumva neza hanyuma bakajya kujya gupima se ibyo bizamini wowe umaze n'iminsi ingahe ntabwo rero ngibyo ngibyo nabigenderaho aho kujya ngiye nsuzugurwe na Latif nsuzugurwe na waza nkore mu mutwa nkore mu bwana nagenda nkararamo ariko uzi ko wajya ntago uzi icyo ushaka uzi ko wemera ukigira n'inkoko yanyagiwe nayo ugatitira ugahinda umushyitsi kandi uri umuntu muzima ubusereka nkubaze birasa ntago ari bose wo muri uru rugo ko yigira kuriya nabo bakamuca hejuru kandi akemera agapfukama birasa nyine afite uko ateye afite uko ateye abantu ntago batiye kimwe afite uko ateye nanyu ufite uko ne irumva hanyuma we ntago uzi icyo ushaka ku buryo nawe ugishyira hejuru ubuse ngende umukozi wo mu rugo koko nk'uko bamfata ko nemera se nk'ababa ngiye wereka nkubwize n'ukuri sibyo ngiye kuva hangaha uzi ko ngiye kuva hangaha mbyishimiye se reka nzinye mbwire birasa ko ngiye kuva hangaha ubwo nyine urarambiye ngo aterera na mushiki wawe abeho nabi hejuru y'umuntu w'umugabo ushaka kwigira nk'iki wakoze icyo ushaka icyakuzanye kukize ariko ukace bugufi cyakira wabyihoreye uracyarwana n'abagore umuntu nuko atari wowe biriho urumva w'umuntu araje umuntu araje nkoze mu mutwa nkoze mu rwanywa arakubise ngo nicare ngo mere gutya ngo ibikini bwe buri ako yirijije kandi utamukubise se Yes, ani igende ntambara yanyu sinyishoboye ariko nawe wajya ntago uzi icyakuzanye na wajya ntago uzi icyo ushaka mbese Go, ntabwo kinkwira byo narabyibushye n'umusaza bajya kuyongeresha cyangwa ahubwo warananutse none se umuntu ananutse ipantaro ntimufata
Shaka shamu kwa mtu anje kutibiro mga? Nibiro? No no wanyirikuwa nginyuma ujira nguvimbi vinohora guri. Ya mfuna mehetoni mbi. Inji? Ipana rose? Shabani kwa zivicha hapa zigihe uweka miguhita nyumunya kamichei. Asiyo ni hiri kufuga? Papa, se gutibiro. Ariko na nibyo ntoraguriye se mbijyane ndore ndikwihuta. Nyana nyimbwa y'umugera ntaga ari ikintu. Iyi sikumaramo neza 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 sigaraye kubuca. Ariko nkubwire Rudolf. Ntukamere gutyo. La Mona Lisa. Mbwira aka kanya ubu ngubu uri hehe? Ubuze? Ndimo ndakubaza ngo aka kanya uri hehe? Wamfashije se wambabariye tukabonana, wambwiye ahantu uri ngiye nkakwisangiye tukabonana. Ntabwo ngiye ibintu ntabwo nabikubwira kuri telefone, ni ibintu nshaka kukubwira turi kumwe. Wambabari kureka kungora ndaguhamagaye nguhamagaye nkubazaho si byo genda shaka ko duhura face by face tukavugana nkakubwira ibi nkabikubwira neza nkabigusobanure kisawsa ese mana yanjye kubera iki wemeye kundema koko nkaba umukene kugeza aho nsuzugurwa bene aka kageni ese kuki abantu bafite ubutunzi bitwara muri ubu buryo Man, nanjye niba gihe nzagira ubutunzi nzitwara gutya ntuzigera mu butunzi icyo ngusaba uzame gutungana yewe na umwari tubeho mu mahoro reka nkubwire ndikiraga gace muri kunshaka wabonye ibyo ntangasha wigira kuri cyo cyane Eh, ngiye cyaragana komeze ngo komeresugira kimwara kandi ngenze uko mpagaze none se ngiye urabona mpagaze mpengamye tangira ikinini ugabanye byero giye winyera za byo wirira utubuto n'utuboga ubugiye kujya ku mwana ufite cyazo kimirire gashamu ariko none icyakura k'ibyo kuvuga atari nabyo ntamu y'Imana kabaganga bibeshye oya ariko yemuvuga abaganga mwagiye muri ibyo bintu byanyu abaganga hari umuntu ugeza mpima muhari mwebwe Kuri kano gasozi ntabwo wahishira. None ka tubwe maze sida ntabwo wahisha. None subirangaragaraho he? Eta kugaragaraho. Debera uri kugaragara he? Ajya. Debera ariko. Ebwuma. Cyakasha cyakwa ukunda kwihamura re mwana. Rereka ngo icyo njya kujya njya numva kuri radio. Yoboka imiti. Irwana. Ratifa njye nashaka kumenya. Ratifa abaye ikibigenzo bite. Birase ariko ngubwiza ukuri sibyo reka ngiye ngubwiza ukuri aka kanya wongera uyumve neza ni gute ratifa ngiye waza agasanga nicaye hano ntuje ngiye nta kibazo mfite akaza kankubita akaza kankura mu bwangu akaza kankura mu musatsi yarangiza kifata agaturika karira ngo ngenda mukubise mbabari ngubwiza ukuri nk'ibyo bintu agambiriye iki hirwa Mbabari ngubwiza ukuri nk'ikintu agambiriye. Kibe ndashaka umbwire neza. Asanze wicaye aguhohotera nta kintu. Asanze nicaye hanga aratangira mbwira amagambo mabi arantuka mbwira ibintu ntazi arangije arifata arangije arankubita. Amaze no kunkubita nanye ndahaguruka nk'umuntu uri kwirwanaho mukozeho gato ahita amanuka hasi avuza induru ngo ndamukubise. Kuko wambabariye. Oya garuka mbanze nkubwire sibyo. Ngiye wa kugira ngo mbe hano sibyo. Neza ikibazo umuryango wawe. Nguteranye n'umuryango wawe. Wambabariye ngafata ibyanjye ngigendera sibyo asehirwa reka nkubaze ikintu kimwe mbabarije ndakwinye ujya ngiye banzu nta nanjye unyumve byibura sibyo utekereza ko narakubwiye ngo ugumanga nibeshye ntabwo nibeshye ko narakubwiye ngo ugumanga ni ibintu natekereje ngenzi impamvu yabyo sibyo kandi ikintu cya kabiri ngiyewe ndeba ibyanjye nge ku giti cyanjye nta wundi muntu n'umwe ndebera hano birasa nyine ngiye ibyo ndabyumva sibyo ariko nawe wishyize mu mwanya ariko uzi kugira ngo ubahantu bangame Ejo wundi hazagire n'ikindi kintu kibongenyeze. Sorry. Reka ibyo ngibyo tubyihorere.
sibyo je nagusabye kuguma hangaha icyo nakwisabira ni kimwe cisha macyo tuzi bo frere urabizi ndakuba sibyo nta kintu tagerageje kumfasha mu byo warushoboye nta n'icyo utigeze ufasha umwari wamufashije ibyo warushoboye byose sibyo watu wabariye tukava mu buzima bwawe none se reka mubaze icyo mwari ntiyagiye umva je nkubwire nyine reka mbabariye ndakwiringiza ariko kuko icyo utari kunyumva kuba warakerega ntago bibitutanye mbabariye banzu nyumve njewe urumva ari je uri gutega amatwi se nitse nkihagaraho wenda nitsatira bivuga ubundi abantu byo babitsinda yoboka kinini ariko mbabwire kano gaci yoboka kinini mu gaci umva mu nshuti yange yoboka kinini uje kumirire myiza uje muri centre de santé ugiye ugifata abajya babaha n'amafu n'amasukari ubundi wongera umere neza ahubwo kagacibwe mayandurisho kandi waruzi ko ngo nyine ngo wantengwa akageri ngo wantengwa gitego ngo mu cyumutwe none kumbi wanyimbyishashi yuzuye ngo busa none se ntago wajyagayo hariya we ntago wajyagayo ariko ntago nakuye yibara wabwirwa n'iki zwe ntabwo wasanga ahubwo Imana ari kuzuye ariko twakaze bwuma do ahagaze bwuma sha usomarisha nonge ngese magaze magaze sha yo kikini ni sha yako kikini ni kwa kikini cyo ni kikini muta nk'ikintu uzapfa vuba ashyane usini cyo wanyamuriza kugongoko nico wari kunyamuriza nakunda ngo utangaza inkuru nziza nyine yuko ubwo si ufite uburenganzira bwo kugumeza ukabaho genda ugumane iyo nkuru yawe ifite 15 wangumeza ukabaho nuko urakoze kunama ngiri idafite ikimbindi wona gitoye eh ntacyo guhimbiye ndabizi kuba wanyumvishe sha wo kikini sha uruzo komeze sha yivagaze bwuma busumarisha ntuzankinije shakashabu ntuzankinije shya nero bakaze bwuma busumarisha wabimbwe nabyumvisha gatifa nyine yakubangamye sibyo na nyina araza arakubangamira ejo nasisa azaza nawe akubangamire siko bimeze kandi kindi cya kabiri nibavuga nawe ukavuga bizagenda bite nibyo byose bituruka nyine ibyo ndabyumva sibyo ibyo ngenda byumva byose ukuntu bimeze ariko se ubundi utekereza ko ikintu cyatumye umwari agenda ariye ngaho nawe imbabarira umbwira ikintu cyatumye umwari ni Rwanda kizi ndakizi ndabizi ko ntajye ubwanjye bambangamiye hano muri rugo ibyo ndabizi ntabwo ngiye mbiyobewe baransuzuguye kuva ndi umwana kugeza nkuze mbaye umugabo ndabizi ko nta munsi n'umwe bigeze bankunda wabo ubuzima nabayemo ndabuzi njyewe ariko agasuzuguro bansuzugu hari igihe Imana izandwanirira irwana urugamba nicaye ndureba mbafana kandi ikindi kintu cya kabiri ntabwo ibintu bigomba kurangira nonaga urugamba batangije iminsi yose ishize ubungubu nibwo rugiye gutangira ubundi ko bagiye kumenya ngo birasa ubundi ni igiki ni muntu ki aca umugani mu kinyarwanda ngo n'ingwe ni yari gufata ku gakanu yarabyigishijwe icara rero utuze urugamba rwanjye n'igihe ugomba kurwirwanirira icyo nagusabye ni uko uguma hano ugatuza nayo ibintu rero kumbwira kuri telefone ngo bakubwiye ngo ngiye ngo ndi umutinganyi nigeze nkubwira ngo nsasire uburiri waritsinga kubaza akabazo gato kubaza vuganye ubundi mbabarira umbwire ubundi Latifa ni mushiki wawe muvukana mu nda mama birasa ni mama wawe kubyara mu nda wambore ukansubiza iyo kibazo babari nsubiza icyo kibazo ko hari ibintu ndabiba ngiye nkumva birancanze nyumva neza kandi ntunyumve ukoresheje amatwi gusa kuko njyewe iteka ryanjye nkunda kubwira umuntu wakiriza ubwonko kuruta uko yumva mu matwi kuko mba nyine kukubwira ibintu bikakujya mu mutwe sibyo wigeze ureba ko udusobanuye filime zisobanuye wigeze uzireba buriya umuntu usobanura filime ameze nk'umufana rimwe na rimwe hanigiye n'amarangamutima amufata agaceceka bivuze ngo wowe icyo ugiye gukora rero ugiye kumera nk'umuntu usobanura filime icyo uzakora ni ukuzajya uvuga ngo nabonye bigenda gutya nta kindi tugende Ngani oya wirira oya beshavura imane nakuzi hey when you say mosimabababaje imane nakuzi
kuzi, imani rakuzi.